silema edima yagando ndasenze ngo ushorere iri jambo ryawe. Haleluya, uryubake mu mitima yacu, abantu basobanukirwa barimo Egiputa bahavuye, hanyuma bahasiga ibyaho bajya i Kanani, ariko bitwararike bibuka ko ari abagenzi babumbatiye iby'Imana yacu. Kandi ediba idrome shelagaya gome edima, bibuke ko ediba ubwami bw'Imana butwaranirwa. Kandi telasile masayinima ndagira ngo mbabwire ngo ntabwo Imana ivuga Imana ivuga ngo nitugera ni Kanani tujye tumenya umwifato, ntituzandure ingeso z'abanyekanani. Bene data, nshuti z'umusaraba, yagera mu mujyi wa Kigali, yahagera akirengagiza urugendo yanyuranyemo n'Imana, akirengagiza imvugo nziza y'Imana, akirengagiza cya gihe abantu baryama ku bishangara by'ibishyimbo, abantu bafata imisambi bakanayiyorosa, ibyo bintu byose akabyirengagiza, ajya ku ishuri n'amaguru. Ingeso z'abanyegiputa muramenye ntimwongere kuzikumbura. Ahantu Imana idukuye ni kuri Imana, ahantu Imana idukuye dufite ibihamya by'ibifatika by'uko ihadukuje imbaraga nyinshi. Rero wiza kuza kuhazana za ngeso zabo zo kujya guterekera, za ngeso zabo